Allo, yego bwi. Ariko se wowe ugira ngo ngire nte koko? Nyine byaranze, byaranze. Yego nyine tugomba kumvikana, nicyo cya mbere. Ntacyo, uzaze twumvikanire mu rugo, uzaze twumvikanire mu rugo. Oh, koko uyu mupfumu nzamugenze gute? Ubu nzamukatira hehe koko? Maze kwimuka mvuye iriya ngiye mu yindi karitsiye, none yayimenye. Ubu se mbigire, ubu se nzongera kubwira umugabo ngo nitwimuke, ngo tubanze tureke ngo iriya nzu tuyikore neza? Injira, ntabwo hafunze. Ongera wegekeho. Ari heza. Amakizi. Amakisi nzanywe n'iki? Amafaranga nzi uko usanga uyafite mu ntoki, wamaze no kuyabara umpereza mpita nigendera. Ubu ngubu nari kwirwa mfashe amafaranga gutya mu ntoki ngo ndindiriye bwiru ngo aze. Ubwo se urajya kuyashaka na ryari? Urajya ngo umugabo wansanga aha ngaha? Oya, umugabo wanjye nawe wari yagiye ku kazi, ntabwo ari buhagusanga. Njyewe rero yampa vuba kuko simba ashaka gutinda aho nagiye kwishyuza. Usibye ko tubyumvikanye, ndaguhereza igice. Ngo? Ndaguha igice. Ubwo se urashaka ko mungana? Ndaguha 50,000. Ubwo nta muco kugira ngo uzongere ungarure aha ngaha. Erega nuko ngira nkubwira ntubyumve. Reka rero twumvikane nkubwire. Banzu yampe. Nyine ndaguhereza igice, nta yandi mafaranga nzongera kuguha. Ngomba kubyuka. Ngo? Nta yandi mafaranga nzongera kuguhereza kubera impamvu. Kubera impamvu. Kubera impamvu zivuga gute? Umuti wawe ntabwo wakoze. Nuko nkubwira ntabwo ubyumva. Kubera impamvu umuti ntabwo wakoze. Umuti wawe ntabwo wigeze ukora. Niko, wigeze ubyara inturo? Ntabwo ari umwana wabyaye. Si waje usaba umwana? Wigeze ubyara inturo ngo nsige nyice noneho cyangwa mpite nkwereka ko byose bishoboka? Nta soni. Wasabye umwana, umwana waramubonye. None urashaka urambwira ati ngo umuti ntabwo wakoze. Kandi shobora nuko ngo iyo ndakaje gutya n'abakuru aho bari barimo gutogota. Urumva? Baba barimo gutogota. Oya, wowe uri n'umutekano. Mpereza amafaranga. Gira vuba. Dimbi, yego ko Dimbi, se uracyabina? Ko ahubwo se wagira ngo ngenze ahantu nzava nina, maze namaze kubona n'inzu yo gukoreramo ubucuruzi ngo byararangiye. Urabeshya. Kwimana. Yewe sha ni byiza. Imana disi izagufasha ucuruzi. Ntabwo ujya uza kunteza imbere, ncuruza ibintu byose byose ibiribwa n'ibiki n'ibiki. Ahubwo se ko nibagiwe kubaza, wowe wageze i Kigali uhita ukomeza amashuri? Ntubibona se maze mvuye ku ishuri. Sharega iyo ugize amahirwe ntabwo yapfusha ubusa. Amahirwe azarimo mu buzima ntabwo wahisemo neza, wahisemo neza. Ejo hazaza hawe ni heza pe, ubu byararangiye. Nanjye ndabizi. Sawa rero, reka ngende ubwo ngubwo. Ntabwo nari nzi ko naho wabonye akazi. Ariko ko nawe Kasha amasaha yagiye. Upfa ko ibintu bigera aharyoshye ukabura avuze ngo uragiye. Ubu si biryoshye byari bigize. Ubu urashaka ko nkererwa we mbere ushaka mbona inshuro zisa. Basi nyemerera noneho uzashaka umunsi usure, sibyo? Ntutuganire ibintu neza neza. Nzabitekereza. Kandi ujye uza kunteza imbere. Nzaza. Sawa. Badogisi! Bado! He, sorry, Ntibikeze. Umva rero, reka mubwize ukuri, ntuzongere kumpamagara cya kizina Bado, uzaze unyita chéri, ntabwo ari Se cyiza. wowe, ngo abantu bazahita batumenya none aha ngaha ni mpamagara Badogisi kubera ko ntashaka guhita bamenya ko turi abashari none aha ngaha. Ehe, aha rero uzaze unyita iryo ushaka iryo ari ryo ryose. Wanshakiraga ikintu, ndambwira. Shyira aya mafaranga uyabike. Ni amafaranga wakuye ko nzi ko nta mafaranga usanzwe ufite? Wayakuye he? Ninde wayaguhaye? Ni umushuti wanjye wayampaye kera, twari inshuti wo mu cyaro. W'umuhungu se cyangwa w'umukobwa? W'umuhungu, ariko ni inshuti yanjye ya kera yo mu cyaro nyine. Arayampaye, ndavuga sinayoreka, ndayazana. Genda uyamusubize, umubwire ko ntayo ukeneye. Nka se Bodo? Yamusubize. Uzi ko nta bintu namusabye, yanyihereye gusa. Wenda akubwiye ngo yamusubize. Nayo n'ikindi mumpamagaye. Ngo agakumva kumbi. Nyine urambwiye ngo ninze nza nirukanka. Wirukanka n'igihe naguhamagariye. Ako se ubwo niki kiri kukwirukankana ku buryo uje kubagaho ngo nisohoke hanze? No kubera iki iyo winjira mu nzu? Ninjira, uzi amakuru ntwaye ukuntu angana? Uzi ukuntu yampetamishije? Uzi ukuntu umeze? Ngo iki se? Ni ibiki? Nikore uramuzi? Nikore? Nikore ko ntamuzi. Nikore, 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 ibuka neza. Dore ejo bundi gereranya njya kwifatira agacupa ahantu, tube turacakiranye, ndamubwira nti mperutse kwa Meri, mbaza amakuru yawe, ndamubwira nti n'ejo bundi twari turi kumwe. Meri yambwiye ukuntu akwanga, ibikuba birankuka n'ubu ndabivuga. Dore urumiza ruri kuza, ngo arakwanga, ngo arakwanga, ntabwo nzi icyo guhora. Njyewe ntukomeye koko. Nimba nyanga mwihorere, nimba hari n'ikibazo dupfa azaze ansabe imbabazi cyangwa nanjye akimbwire twiyunge. Nimba atabikoze, ubwo nyine nibyo, nta kundi nabigenza. Ritavuze umwe, nanjye narabimubwiye nti niba umwanga uzifata ugende ujye iwe, ugende mwiyunge. Umva, ntabikozwa, yarabyanze. Reka nkubwire, nimba ari ibyo nakomeza atumbeye, nashwanyuka umutima, ubundi azagira ninde se utabura abanzi? Si uko se? Ubundi hari umuntu ugira umwanga se? Buri muntu wese aba afite umwanzi we. Si ibyo se? Ni akazi ke. Umva, reka hari ibyo nari ndi kwikorera, nari ndimo ndipangira imari. Nanjye ntabwo nakwinjira mu rugo, nuko numvaga ibyo bintu ntabigumana ntabikubwiye yaba ari koze. Uzi urugendo buriya mba nakoze kugira ngo nze guha ayo makuru? Oya, gusa urakoze. Erega nawe urabizi ko njya nkugurira agafanta, ntubizi se? Sawa sawa. Chéri, kweri uracyandakariye? Chéri, nawe neza abantu rwose, aka ni agasuzuguro. Ukwera 5000 ugenda ujya ku muntu, ubuse njye nari nayabuze? Iyo ubimbwira se nkayaguhereza. Ni ukuri ko Imana rigashira igihe, ntabwo nigeze musaba aya mafaranga, yayanyihereye gusa nyine nk'inshuti, ariko nta kindi, ni ukurireka ibintu byo gufuha. Nuko rero uzayamusubiza. Nta kibazo, ndayamusubiza. Yamuhe rwose. Basi ngaho mbabarira. Ndakubabariye, ariko gake. Chéri, mbabarira. Ndakubabariye. Ndahobera nyine, nzaza mbabarira, nzaza mbabarira. Mere, mwiriwe. Mwiriwe neza. Naho nimurangiza ibyo murimo uze ndagushaka amakuru. Yego. Umwana, bite byawe se? Ni byiza. Mama warahari? Mwana, uraho? Mama wari mu gikoni, wagiye kumubwira se ko tumushaka? Mubwire ko mubande. Genda umubwire ngo niyo wa mudamu w'inshuti ye, sibyo? Taragushaka. We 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 we, nawe urasaze nuko ese ujya kwihuta ujya mu nzu y'abandi baguhaye karibu. Mwiriwe neza. Niko muraho muraho, niko Amakuru, amakuru. Sha, amakuru ni meza, umeze neza ariko? Turi aho. Nzanye umushyitsi rero. Oya, ntabwo mwinjire mu nzu yawe, niba byiza mwicara hano ngaha. Mwana wawe nawigiriye mu gikari, ube ureba utuntu ukora. Utumva nakubwira kandi ko uyu mugore mwanga, ntabyo baba baramubwiye. Nyine narabimubwiye, mbimubwiye rero nsanga ntabwo akuzi, niko gufata umwanzuro wo kuvuga ngo reka muzane umubwire icyo mupfa mwiyunge. Rwose umubyeyi yamuzanywe n'amahoro, araje ngo mwiyunge. Rwose mama, nk'uko ari kubikubwira, njye ndabona ari ubwa mbere ntubonye. Kereka wenda nimba wowe unzi hari icyo naba naguhemukiye, narinje rwose ngo twiyunge. Umubabarire rwose. Yo. Salama mani. Gusa wowe ndakuvugisha mu kanya tunarebe. Ngo ngwikise. Fresh petit frère. Umunsi ko utagiye ku kazi, uri kuzifatira mu rugo. Mva mwana, maze iminsi mfite ikintu bita akazi, akazi bita inkubarujyo, urakazi? Icyo bita inkubarujyo, ubwo wumbajije urujyo n'ingasire nabikubwira. Uyu munsi rero ndumva nshaka kuruhuka, nkagakorera mu rugo, nkiyitaho, nkarya, nkanywa, ubundi nkaruhuka koko, nkumva ko kuruhuka bimera. Niba ngombwa mvuye kuri aka karaporo nakoraga, ndaryamira matora paka ibaye nk'ururimi. Ese ubundi aho ni neza ko maze umwanya hano makobwa nkaba ntari kumubona, ari hehe? Makobwa mwumbariza iki kweli? Ntabwo wakambajije ahantari hehe? Ese we ntimubana makobwa? Nakubaza umugore wanjye aho ari. Turabana ariko shabanza besha. Wimbarije n'inshuro ngira ngo ya mbere kuva twaza hano. Gusa ariko yagiye ku ishuri. Yagiye ku ishuri. Harya ubwo mu bigaragara amaze gusaza kweri. Uzi ko nibukaga ko ahubwo ari no hafi kuyarangiza. Oya, yabyaye hafi n'ubundi. Kaya gakobwa ariko karantunguye mani. Gute? Mwana kabibi kagira amagambo kuriya nyine, njye nabonaga ari akantu katajya mu bintu nka biriya, ari akavuvuzera. Karatoboye. Sha nanjye birantunguye kabisa. Buriya rero hari ikintu wowe utazi. Nubona umwana nkuriye, bya bindi twita kujagarara, mu kanya ari hano, akandi ari hano, ari hehe, ari hehe, nawe ukabona ko umutwe we atari areze nyine, ajagaraye mu mutwe. Buriya rero iyo yabonye ikintu kimuhuza, nk'uko nyine uvuga ati yagiye ku ishuri, bene bariya rero baba ari n'abahanga, ko aricara agatuza agashyira ubwonko ku murongo, ibintu byose akabikubita neza. Ngira ngo nawe urabyumva nka boss, ejo bundi nyine azaba yatoboye kwa gutegura ya muri y'ubumara, maze ubundi tugatwika nyine. Icyo ngukundira ibirori byo byumva vuba. Nta mayoga rega, nta kintu mbivugira. Gusa nyine ntibyabura ubona kuriya mwana ntiyubaha se? Kubaha ko arubaha, ukajya ubugambamo bwinshi Imana ikagakabya. Nta kibazo rero, nkurikije uko twabanye akaba ari n'umwana mwiza witonda, nta kuntu ntazamukoreshereza umunsi mukuru yarangije kwiga, kandi umubyeyi wese yabikorera umwana we. Bashoje byo ni fresh tu, ni ugutegereza nyine umuntu agaserebura, siko bimeze se? Nawe urabyumva. Uyu munsi noneho ko ndi kunywa icyayi uri bukimfashera. Bimeze neza kabisa, ndi mu gisibo. Gubwa neza nanjye reka mbe nka capa mu kanya nyine, ubwo ndaza kumva umbwira uti hari ikintu cyo gushyira imbere y'imbavu. Saa 2 mwibutse. Unyibutse rwose ko uyu munsi ni uwanjye hano, nawe niba nta hantu urajya buriya turagira uko twigenza mu kanya, ariko maze kuruhuka. Ntari bitumye ndategereje. Yaba Ntakubeshye, unkojeje isoni, birandakaje, birandakaje. Ufate mushyire umuntu ngo mujye kwiyunga, narangiza byimbye umutwe bene nk'akageni, ubure no kumubikamo urushyi. Urandakaje ngewe. Umuntu uramwihorera, ukamugendera gakeya, ukamugendera gakeya, ubundi ukabanza ukamumenya. Buriya duhuriye ahandi hantu, kiriya gitwe cye nagisaturamo kane. Gitwikaraza imbere nkumva nahita mufata nshyira ku ivi nkavuna cyangwa nkamutera nk'amakofe nka 30. Birandiye, buriya urandakaje. Oya, ugomba kubanza kumenya umuntu. Ariko iyo uriya mugore buriya ntafite ikibazo cyo mu mutwe, buriya ntabwo arwaye mu mutwe. Byari ikintu kiri kumbabaza, afite umwana mwiza. Wahora n'ikibazo k'agakobwa ariko ukuntu kameze. Ibu kiriya gitima cy'umukara rero n'uriya mwana, uriya mwana azafata ubuhe burere koko? Umuntu udashobora kwerekana ko usabwa imbabazi azitanga, ariko maze wiciye bugufi umusaba imbabazi akanga we. Oya, nagira ngo mumenye, buriya ngiye kugenda menye neza, menye ikintu dushobora kuba twarapfuye cyangwa icyo twamukoreye. Urumva arimo aranavuga ati hari ibyo waguyemo utazi. Ubundi we ntazi. None se nibihe ko nari maje nibura ngo mubwire? Ntabwo ingegera akazi ishaka kubivuga. Ntabwo ishaka kubivuga. Reka nkwereke. Mureke. Wivunika ako mugana, ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe. Uriya mugore ararwaye pe. Ariko uburwayi bwe sindi bubwiteho, ubushuti mfitanye nawe buraruta ubwe. Njyewe mundekere nzakwereka. Ariko Mary, Mary. Iki se kandi? Ariko ubanza narakwihoreye ukagira ngo navuye ku izina. Iki? Iki? Ubu nta kintu na kimwe wumva utekereza? Ntacyo. Njyewe ndumva umwana amaze gukura, ndumva ashaka ko umwana wanjye nkava ahangaha nkagenda nkamutwara nkagenda nkamurera. Ubwo uri kumbwira ibyo bintu kuko uba wabanje kubitekerezaho, ibyo bintu uko twiciye tukabiganira bikarangira, ubwo ubigaruye ute? Ubigaruye ute? Bikarangira se umwana naramujyanye? Umwana nigeze mujyana? Birangira se birangirira he? Byari byaratangira se? Ese ubundi reka nkubaze, kumba ndeba njyewe ndakubwira ikintu akaba ariwe ndusha uburakari? Uzi ko umeze nka yangwe ngo ikurira umwana ikakurusha uburakari? Mwese si wowe ugaruye akabuze. Umva rero, tuza, genda buhoro, utuze, tugende gake, kuko ngewe ikintu cyo mbifuza, ndashaka ko umwana wanjye nkamutwara. Dore umwana naramuretse kugira ngo akure, none umwana amaze gukura, amaze kuba mukuru, urabyumva? Reka umwana akure rero, nako umwana mu gihe amaze gukura ndashaka ko umwana wanjye nkamutwara nkagenda nkamurera. Ariko reka nkugire inama itari agakecuru. Urumva yuko ushaka kurera, wagiye ugafata umukobwa, ugashaka umukobwa ukamutera inda, warangiza ukarera uwo mwana. Nimba umukobwa wamubuze ukambwira nkamugushakira, nimba ushaka kurera ukicara ukarera uwo mwana uzabyara. Ibi nabyo noneho ni ibibazo. Njyewe urimo urangira inama yo gufata umwana nkagenda, yo gushaka umukobwa ngo njye kumutera inda, ngo hanyuma ngo njye nabyare njye kurera umwana. Ibyo urimo kumbwira? Nibyo ndi kukubwira nyine. None si izo nama, sibyo? Njyewe icya mbere narabyaye, umwana wanjye arahari, amaze kuba mukuru. Ahubwo w'izo nama ni inama wowe ubwawe nakugira jyewe ubwanjye, ukagenda ukazigira umugabo wawe, umugabo wawe akaba ari ugenda akajya kubyara umwana akamutwara akamurera. Naho jyewe ubwanjye namaze kumubyara, Izo nama rero ntabwo ari izanjye, izo nama ni iz'umugabo wawe, wowe nari wowe. Ibyo uri kuvuga koko ngo wabikora? Nabikora. Ubu watinyuka ukabikora koko? Nabikora se? Ahubwo nabikora. Wari uzi n'ikindi? Ndeka ahubwo, buretse igihe maze mbikubwira. Icyo ni ikintu ngomba gukora. Noneho ubishyire mu mutwe, umenye ko umwana wanjye ngomba kumutwara, nkamutwara, nkamurera, kuko naramubyaye, ndi se, amaze kuba mukuru. Iyo ni Ubizi, ibyo mbwiye mbyumviriye hano, birangije, biragenda, biragenda bihingukira hano, sishaka no kongera kubyumva. Okay. Ibyo ashaka no kwigiza nkana, byanga bikunda ngo akiziritse umuhoro gashyirwa kawuciye, tuzaba tubireba. Ngo biracanga, biratunguka hano, ngo bigaca hariya, biratunguka bijya he ko mbizi ko bigusigaramo kandi ko nzamutwara umureba? Urakina na Robert, wowe ntabwo uzi ibyo ukinisha. Waranyizaniye, nigeze gusanga mu cyumba gihe nkutere, ntabwo rero wahanyijyaniye. Ntabwo rero izo ntangazanyo ntabwo wazijyana ngo ujye kuzikinisha hariya, ntabwo bibaho.